gitondo kiza mwese mukomeje kudukurikirana uyu munsi ni kwa gatanu tariki 29 kwezi no kwa gatanu mwaka 2022 Latifa na Kalera BTN Morning Live twaje kushyushya mikoro z'abandi abandi bagenda bazisimburanaho kugeza ninjoro kuri Liliane iyo ruguru ye hari n'iyo usanga well meze bon baramutse neza meze neza cyane kuburyo no kuvuga ngo umunsi ufite amasaha 18 ntago wabukineye ubwo abantu babibona n'uburyo umuntu aba yambaye twambaye gutya ngo tubibutse umunsi wo kwa gatanu kumera relax kuregeza kurekura ibintu byose bikurimo byose ukajugunya kugira ngo ku munsi wo kwa mbere uzagaruke en forme yes ntibayibwe stretching legs rero mu rugo ariko wapata kujya muri gym ntago zemewe wari abantu bacitse kuri siporo ngo barabuze ngo rero gym nizinagaruka zishobora guhomba abantu bamaze gushaka uburyo bwo kwikora nta muntu nabonye abantu umuntu yavuga ngo sinagura siporo nyine basigaye bakora siporo bonyine abantu basigaye bagenda ahantu hari ari cyane ariko gufata amabida birakuzamo amazi ubundi agatera eh inzi nta muntu uzongera gukora za gakondo nta ritere gufata injerekani ebyiri ukuzamo amazi ugaterura ukajya ugira utya abantu rero abagore abakobwa abapapa abamama abakuze abantu bose nsigaye mbona siporo yabaye umuco ni ukuvuga ngo rero ibi nibigaruka byo gusubira muri gym bazagenda n'ubundi mubiri wabo waramenyereye so urabizi rero ko uyu munsi turibuze kuza kwakira nepatubwira kuri byinshi tutazi bijyanye na Rayon Sports iyo tutagikaho atubwire izo etape zose byatangiye ko tujya twakira Fabiola akaduha amakuru kuri coronavirus turakira nepo natubwira amakuru kuri Rayon Sports ni ibintu byagiye biba etape nyinshi cyane kugeza ubwo no ku munsi w'ejo wari kapiteni wabo nawe yagize gutya aganye mu yindi polisi yamupfunyikije ikintu bita ifaranga nawe aragenda so ariko mbere y'ibyo byose turaza kunyura muri insanganyamatsiko ngira ngo ejo ndi ndimo ndakubwira inkuru ya Ruhango ati ni Ruhango ikeye aho ubuyobozi budashaka inzu zishaje n'insina mu mujyi ibihari rero bikagira gute bikaba byakurwaho ni inkuru yakomeje gucicikana mu bitangazamakuru bitandukanye aho ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango buvuga ko bugiye kuvugurura umujyi buhereye gukuraho inzu zishaje zose no kuvugurura ibihingwa bidatanga umusaruro ku buryo insina n'ibindi bihingwa birebire nk'amasaka n'ibigori ngo bigomba gusimburwa n'imboga ukibaza insina n'amasaka ntibitanga umusaruro okay ubwo rero bagiyeho baratema bararinganiza ubuyobozi rero wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu mu karere ka Ruhango ati avuga ko iki cyemezo ngo bemeranyijweho n'abaturage bafite inzu zishaje n'imyaka miremire ihinze mu mujyi kugira ngo harebwe uko isura y'umujyi irushaho kuba nziza hano avuze yuko bumvikanye n'abaturage cyangwa se n'abo bahinzi bafite cyangwa se bahingwa ibihingwa birebire gusa mu nkuru tugiye gukurikirana ndibuze gusanga yuko ntabwo bumvikanye nabo ntabwo rero aribo gusa ntabwo aribo gusa ahantu henshi abaturage bakomeje kugaragaza ikibazo cyo kutishyurwa yewe n'umwe ubuyobozi nuvuga ngo ikihutira ubuyobozi ni ukujya gusenya ibyo bintu ariko bagombye kujya gukora ibyo byose baramaze guteganya uko abaturage bazabaho nyuma yabyo yes ubwo rero namwe muraduha ibitekerezo hari abo byabayeho muratakamba erega abantu benshi ibibazo byinshi tumaze kubona ko ibibazo byinshi birakemuka kuko ababishinzwe bamenye ko hari urundi rwego byafashe byavuyeho byafashe indi ntera babyita gufata indi ntera byageze mu itangazamakuru byageze ku bayobozi bo hejuru byose ugasanga nibwo bagiye gukemura ibibazo ugasanga ikibazo bamaze imyaka 20 badakemura bakuhaye igihe kitagira nk'iminsi ibiri ngo urabanye ikemura amasaha 18 cyangwa se 42 ukibaza icyatumye ibintu bigiye gukemuka amasaha 48 bidake ibyaranze imyaka 20 yose iminsi ibiri kitabagira rangi none se niyo twicecekera byari byakemutse muri icyo gihe ariko iyo ugiye kubisanga ntabwo ariko bimeze ntabwo iyo mwicecekera ntabwo bigeze aho ngaho yes muraduha ibitekerezo kuri 0786 685 0 maze kumenyera ariko nanone abo ni abahamagara mu gihe batweza ubutumwa bugufi cyangwa se abajya kuri WhatsApp ni 0788 249 0 reka rero dukurikire inkuru turagaruka mu kanya murabanza mwumve icyo abaturage nabo bavuga ku nzu zabo ziri gusenywa batarabitegujwe ndetse nta n'ingurane bahawe
Bamwe mu baturage mu karere karongo mu murenge wa Ruhango bafite impungenge zo kwisenyera amazu yabitegetswe n'ubuyobozi bw'akarere kugira ngo bavugurure umujyi wa Ruhango. Nyamara aba baturage bavuga yuko gusenya zina nzu ntangurane bigeze babaha, dore ko bafite n'ikibazo cy'uko babona naho bazerekeza mu minsi iri imbere kuko zimwe mu nzu zabo babagamo batangiye kuzisenya. Aba ni bamwe mu baturage twagandire bategetswe n'ubuyobozi bw'akarere karongo mu kwisenyera aya mazu. Ntabwo twabyakiriye neza, ibyo gusenya ntabwo twabyakiriye neza kuko nta kintu bigeze bagira icyo batubwira. Baje batubwira ngo dusenye, ntibatubwira icyo bagiye gukorera ahantu, ahubwo bagiye batubwira ko amazu ashaje ari imbere y'akarere ko tubagomba kuyasenya, ko nta handi hantu dufite twashobora kujya. Ntabwo byari kudushimisha rero gusenya, ntabwo byadushimisha. None gusenya mu gusenya aya mazu hari ingurane bari kubaha cyangwa se bizagenda gute? Nta kintu bari kutubwira ibyerekeye ingurane, nta kintu batubwira. Baratubwira gusa ngo dusenye tugende tujye kureba aho tuba. Mufite n'impungenge n'inzu ko muzayivamo? Nayo baratubwira yuko tugomba kuyisenya. Aya ntabwo zari zishaje cyane ku buryo zagwa abantu hejuru, kandi natwe twaba tubireba yuko zishaje. Ntabwo natwe twakwicara mu mazu ashaje kugira ngo arinde yatugwa. Murifuza iki? Turifuza yuko mwebwe abashoboye kutuvuganira mwatukorera ubuvugizi, mukatubaza aho batwohereza n'impamvu badusenyeye. Icyo kintu turimo kwifuza. Aba baturage barimo umujyi wa Ruhango bavuga yuko atari ugusengerwa gusa, dore ko harimo bimwe mu bihingwa bahinze bategetse kurandura, hani n'imyumbati, amasaka ndetse n'insina zagiye zitemwa. Meze guteko wirandura imyaka none se ko bari baribo bari bantegetse nari kubireka. Baraje barambwira bati rero nuramuka udakwiye kwibi barazana abakarane babyikureho, kandi urabahembe mu 20 nakura gahese. Yari isigaje igihe kingana iki? Igihe kingana iki se ko nihisaremo ubushyimbo? Iyi ngintu rero batemye sejo bundi ntibari bayikuyemo ubushyimbo by'imishingiriro, n'ibigori rero byari birimo nyine byari bitangiye guheka. Wowe wifuzaga? Wifuzaga? Nifuzaga ko imyaka yanjye ibareze. Ibyo byose byaje ntabwo nari mbizi. Bakubwiraga se ko bayitemera iki? Ngo barayitema ngo bagire ngo Ruhango yere. Ibi byose ntibabivanemo, n'ibi bigori na buriya buteke byose babimareho ngo bagire Ruhango ikeye. Ikeye Ruhango ikeye, urumva nk'abaza neza Ruhango ikeye. Mwebwe muzakoresha ibi mushaka guteramo abantu batariho inzu ngo nishyire hasi, ngo bashyire hasi. Ese ko mwishyira hasi ndajyashya ko nonsembereye hanyuma ndajya hehe? Noneho niba uzi neza ko mushaka kugira ngo mvemo, noneho ngende ni mume womba, noneho nimara kuhabona musenye sinanga ariko musenye nyine murewe ku Ruhango yacyo. Yego, ibintu byateye mu karere ka Ruhango byari ibyo biba abantu benshi cyane. Njyewe nari ndyamye ndi mu rugo ngiye kumva mudugudu arabyuka ati nimubyuka, ati se habaye iki? Ati mubyuke mujye gutema zirasena zanyu ndetse n'imyumbati. Ati ntago tubishaka, ati muho byakabaye biri mugomba gutera indabo. Turavuga ati se turatera indabyo nituranzira imyaka yakadutunze tuzatungwa n'iki? Ati ibyo ngibyo ntago twebwe bitureba, ati nimubyuke muteme. Ngiye narabwira nti ngiye ntago nshobora gutema icyakandengeye, nimugende muraba kandi cyamuraba abandi bapagasi baze babyitemera. Twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango batubwira muri aya magambo. Mpereye ku bijyanye n'ibihingwa, harimo abari bafite ibihingwa hano mu mujyi by'insina zita ya nsina ishobora kwera nk'igitoki cy'ibiro 5, 10, 15. Se ubonye insina yakera igitoki cy'ibiro 80 ntibyagufasha? Ese ubonye igiti cy'imbuto cya voka ukahatera? Ese wahinze ubuhinzi bwa soya ukavomerera cyangwa n'ibindi biti by'imbuto biribwa n'izindi mboga byakuzanira amafaranga menshi kurusha ibi ngibi ukora? Ntibyaba byiza. Abaturage rero mu kugenda tuganira nabo twabashije kubyumva, bamwe ndetse baravuga bati ntabwo ngewe ndimbira kwibira, ntibifite hano ndabikuraho kugira ngo ntegure ubutaka hakiri kare gushyiramo ibindi bihingwa byangiza akamaro. Rero turashaka yuko abaturage bacu bava mu bintu bitabafitiye umumaro cyane bakajya mu bafitiye inyungu. Hanyuma ku kijyanye n'inyubako, hari inyubako zitabamo abantu zishaje zenda kugwa. Hanyuma rero tukavuga ngo ese iyi nzu abana bagiye kwakina bikabagwira kubona n'ubundi igiye kugwa byagenda gute? Tukaganira na ba nyirazo bakumva koko ntibazibamo
bazikeneye aka kanya tukababwira nimba munazikeneye muzisane akavuga tungu wo kugira musane nzo akimaze ahubwo nahitamo kuyikuraho. BTN TV ndi Mahono Samson mu karere ka Ruhango. So ndeka tumushimire cyane mu ntara ya Majyepfo ubwo ni umutaramo wacu cyane dukurikira ibyanjye no mu Majyepfo gusenyirwa baraje baratubwira dukureho turandure nta kindi kintu ntabwo ari uko bayobora ntabwo ushobora kuzumira umuntu gutya ngo nukuri umuyobozi ngo randura ngo baravuze ngo randura umuturage aherazi ikintu cy'ambere umuntu ateye ibintu murebo nka bya bindi byo kubaka umuntu mureba yageze hagati ngo senya yashyizeho fondation birashoboka ko yubatse mu buryo butemewe n'amategeko ariko inzu muyibonye iyi kiri hasi ntabwo mwireba niba ngo mugenda mureba gutya ibi hasi ntimubireba mugenda mureba gutya ku buryo muyibona ari uko ibageze mu maso wenda igize hejuru ibi byose rero ntabwo biba ari byo ntabwo nkeka ko atari ubuyobozi hari ukuntu abayobozi batubwira ngo hari inzu zishaje hari inzu zitarimo abantu iyi nzu musenyi ifite inkingi nke ifite n'igisenge kinakomeye nta bantu bari batuyemo ese bitemye insina z'umuturage ubona igitoki ahubwo ugarandura ibishyimbo byari bitangiye kuzana indabo cyangwa se batangiye gushingirira ukabivanamo ayo mateke yari atangiye kuvuga ati agiye kwera azamutunga warangiza ukayafata ukayatema ukavuga ati ngo mwavuganye n'abaturage nyamara hari igihe abayobozi nabo twabonye ubushize ko hari igihe ujya ku ruhande rw'umuyobozi hari n'igihe ujya ku ruhande rw'umuturage ariko hari igihe nanone uvuga ati umuyobozi ni ukuri kw'imana nawe ararengera hari inama bajya bakora izo nama bajyamo umuturage atajyamo atemerewe no kujyamo ku muturage n'umugenerwabikorwa ariko nimba habaye ikintu nk'iki ngiki ngo barashaka Ruhango ikeye barangiza umuturage bakaza bakamusenyera ubusaba bose barifata bakabeshyera umuyobozi ni ukuvuga ngo ikintu kiba kiriho abayobozi nabo abayobozi cyane cyane ubwo hari kuko abantu baza gusenyera ntabwo ushobora kubona mu meya yaje gusenya ni abashi nta kagari nta mudugudu nabo banyerondo ngo bari kumwe n'abanyerondo nibo baza gukora ibyo bintu byose ariko nanone ibyo bintu ubundi amategeko avuga nashaka kuvugana na Samson atubwire uko bimeze kuko inkuru niwe wayikoze mu kanya turaza kuranona icyo n'amategeko avuga kuri iki kintu cyo gusenyera Mahono Samson wadukoreye inkuru turagerageza tumuvugishe ku murongo wa telefone atubwire imibereho y'abariya abaturage uburyo babaye kuko ntago babyumva kimwe kandi nta nubwo ari naho honyine kubera yuko hari n'umu mwaka ushize hari ahantu hagiye hagaragara niba ngo ni inshuro nyinshi kubasenyera byo impamvu zibazumvikana hari abagiye bimurwa mu bishanga urabizi neza ubwo imvura yari ikameje na meteorowadi itubwira ko hagiye kugwa imvura ishobora kuzagira gute kuzangiza ibikorwa byinshi ndetse n'amazu y'abaturage niyo mpamvu rero kuva mu nzira cyangwa se kuva ahantu hagiye gushyira ibikorwa remezo ntabwo ari ikibazo ariko niba mushaka umujyi ukeye abo bantu muvanye aho ngaho nabo ni abanyarwanda nubwo ngo hari ibyuma mugiye kuhakorera ariko abari bahari hari ahabo hari ibyo bagiye batangaho hari iyo myaka bari barakize ibyo byose niyo mpamvu buriya n'akarere kazajya kicara kagakora inyigo kakagira nk'ikintu gateganyiza hano kagombye no kubimenyesha abaturage umuturage atirirwa yigora ashyiramo ibikorwa ibibazo urange wari ufite inzu ukubise manex ukimara gushyira manex ngo abantu bagomba baragiye ufashe umurima utangiye guhinga ntibiragera n'aho bigera bati burya arandura ibi ntibikenewe none niba insina zidatanga umusaruro bizagenda bite ndabona Samson atita abasinziriye mu majyepfo batarabyuka reka duhamagare Ndahiro Valence Papine we n'umwe abantu bakunda kujya bakira ibibazo nk'ibingibi cyane cyane byo gusenyerwa amaze kujya ahantu henshi inshuro nyinshi yakira byinshi cyane Sirene adufashe abashyiramo n'inkuru papi waramutse neza makuru bwakeye akazi wakagezeho nakubonye sasa turi kuganira ku bijyanye n'abaturage bakomeje gusenyerwa aho rimwe na rimwe unasanga hari igihe baza ukabona ubuyobozi bubituyeho yaba ari umudugudu cyangwa se w'akagari urabizi babaherekejwe na ba daso cyangwa se n'inkeragutabara ubwo ni abanyerondo bati niba ari ahari nk'imyaka ati biriya bintu ugomba gukuraho nta kindi kintu babwiye ibyo bintu ukunda kwakira ibintu nk'ibyo ngibyo iyo ikibazo ubona giteye gite yego yego
Yego. Ahanini ibi byakozwe ni mu ntara y'amajyepfo aho basenye abaturage urumva no mu mashusho sinzi niba uri hafi ya televiziyo yawe urayibona aho bari kurimbagura ariko ikintu kiba gihari kuza ukabwira umuturage ati genda usenye nta kindi kintu wateganyije yahantu azajya cyangwa se niba ari niyo myaka ye uburyo azashumbushwa uwasanga nk'insina zari zigeze hejuru rwose ahantu hameze neza uramubwiye tirandura kubw'impamvu z'ibikorwa bishobora kuzahajya ngira ngo niyo banategura uburyo igishushanyo mbonera baba bizi n'ibintu bagombye kuba bateguza abaturage kugira ngo niba ari n'ikintu ashaka kuvugura ku nzu yawe ntuzigere ugikwa kuko uba uzi ko igihe runaka ashobora isaha n'isaha ashobora gusenya yego ntabwo uyimenesha uko ubonye exactly Ndahiro Valens papi ari kuvuga tuti dusanzwe dufite ibibazo by'abana hanze ahangaha mu muhanda ariko se ibaze noneho nitugere ko n'abantu bakuru n'abantu bakuru bari mu muhanda bitewe n'uko bameneshejwe nk'uko ubibonye uriya mukecuru aravuga ati ndajya he ndajyana iki ati bano kandi basenya kugira ngo babikore urabaha ibihumbi 20 ayo ngayo ndayakura noneho ku rundi ruhande ukavuga uti se wa mugani nimba aba bantu bose bagendeye inzira imwe bagiye bakajya mu muhanda naba umukecuru arakuze nta gifite za mbaraga zo kuvuga ngo arakora ngo yongere ajye gushaka nayo kubura yacumbika ako kazi niko kagiye kumutunga kugira igihe azasazira n'akarima ke k'igikoni ikagira gute bigahwaniramo ukibaza rero wa mugani aba bantu nibaza kuba benshi mu muhanda Samson waramutse amakuru ni Latifa na Karira muri BTN Morning Live ego hanyuma turi ku nkuru wakoze y'abaturage basenyewe iki kibazo kifashe gute kibazo ko kibeze mu mujyi wa Ruhango harimo amazi ashaje yego hakabamo na bimwe mu bihingwa biri gukura bizamuka yego yakwa meya hari gahunda afite n'ubuyobozi bw'akarere bufite gahunda ya Ruhango ikeye yego iyo gahunda yo ni mu rwego rwo kuvugurura umujyi wa Ruhango niyo mpamvu rero abaturage bagiye bagaragaza ati se nimwe zino nzu zishaje ariko bagakwiye kuduha ibyangombwa tukazivugurura tukaba mu nzu zimeze neza ariko hari navuga ati ntabwo zari zishaje kugeza aho badusenyera bakibaza ati se kuba tukadusenyera tukaza kujya hehe ziri mu mujyi ziri mu nkengero zibereye he ziri mu mujyi wa Ruhango yego nyinshi ni iz'amategura iz'amabati ashaje zo zikomereka
hanyuma nka karere karahateganyiriza icyo aho hantu aho hantu niki kahateganyiriza akarere icyo bavuga ko bashobora kwateganyiriza no kugira ngo umuturage asenye inzu ubundi ashake inzu nziza ayubake atangira ashake inzu nziza ya ayubake he ashaka inzu nziza ubwo ni Ruhango ikeye ariko se Ruhango ikeye irimo abantu urabizi ko twanyarukiye mu karere ka Amajyepfo aho bita muri Nyaruguru ni Nyamagabe ni Nyaruguru hamwe abantu bararwa ntambi abantu barara basembera abantu badafite aho baba abantu birirwa basengera urabizi neza abacumbitsi abanomade abanomade barara hageze avuga ati agendana n'agashitingi ke ahageze arashima ngo barashaka Ruhango ikeye ariko se Ruhango ikeye urumva ngo abaturage babimwe icyambere cyo babimye ibyangombwa byo kugira ngo babane bavugurure izo nzu icya kabiri ese abo bantu mu kujya gusenya kwabonye ko barimo bararimbagura n'inzu zibamo abantu ziranakomeye barajya he zirajya hese bateganyije uburyo bw'ingurane ku buryo se amafaranga bamwishyura yabasha kubaka ahandi niba aho hantu kuko hataranteganyijwe guturwa tuwe hagiye kuba ibikorwa by'ubucuruzi ntabwo ari aho guturwa ese bo babashakiye babaye amafaranga ku buryo ashobora no kuba yajya ahandi hantu akabona ese muri ibihe musenyeye ko atakodeshaga ari inzu ye ari umutungo ibibazo by'abapangaye nabyo ntibyoroshye ngira ngo Irene dufashe yongera dusubirize nk'inkuru ku buryo burambuye hanyuma tugaruke mu kanya tureba ibitekerezo byanyu Bamwe mu baturage mu karere ka Rongo mu murenge wa Ruhango bafite impungenge zo kwisenyera amazu yabitegetswe n'ubuyobozi bw'akarere kugira ngo bavugurure umujyi wa Ruhango. Nyamara aba baturage bavuga yuko gusenya zino nzu nta ngurane bigeze babaha. Dore ko bafite n'ikibazo cy'uko babona naho bazerekeza mu minsi iri imbere kuko zimwe mu nzu zabo babagamo batangiye kuzisenya. Aba ni bamwe mu baturage twaganiriye bategetswe n'ubuyobozi bw'akarere ka Rongo mu kwisenyera aya mazu. Ntabwo twabyakiriye neza. Ibyo gusenya ntabwo twabyakiriye neza. Kuko nta kintu bigeze bagira icyo batubwira baje batubwira ngo dusenye ntibatubwira icyo bagiye gukorera ahantu ahubwo bagiye batubwira ko amazu ashaje ari imbere y'akarere ko tubagomba kuyasenya ko nta handi hantu dufite twashobora kujya ntabwo byari kudushimisha rero gusenya ntabwo byadushimisha none gusenya mu gusenya aya mazu hari ingurane bari kubaha cyangwa se bizagenda gute nta kintu bari kutubwira ibyerekeye ingurane nta kintu batubwira baratubwira gusa ngo dusenye tugende tujye kureba aho tuba mufite n'impungenge n'inzu ko muzayivamo nayo baratubwira yuko tugomba kuyisenya kuko ntabwo zari zishaje cyane ku buryo zagwa abantu hejuru kandi natwe twaba tubireba yuko zishaje ntabwo natwe twakwicara mu mazu ashaje kugira ngo arinde yatugwa murifuza iki turifuza yuko mwebwe abashoboye kutuvuganira mwatukorera ubuvugizi mukatubaza aho batwohereza n'impamvu badusenyeye nicyo kintu turimo kwifuza aba baturage bari mu mujyi wa Ruhango bavuga yuko atari ugusenyerwa gusa dore ko harimo bimwe mu bihingwa bahinze bategetse kurandura hani n'imyumbati amasaka ndetse n'insina zagiye zitemwa guteko wirandura imyaka none se ko bari bantegetse nari kubireka baraje barambwira bati rero nuramuka udakwiye kwibi barazana bakarane babyikureho kandi urabaye ibihumbi 20 nakuraga hese yari isigaje igihe kingana iki se ko nisare mu bushyimbo iyi ngintu rero batemye sejo bundi ntwari bayikuye mu bushyimbo by'imishingiriro n'ibigori rero byari birimo nyine byari bitangiye guheka wowe wifuzaga nifuza ko imyaka yanjye bareze ibyo byose byaje ntabwo nari mbizi bakubwiraga se ko bayitemera iki ngo barayitema ngo bagire ngo Ruhango yere ibi byose ntibabivanemo n'ibi bigori na buriya buteke byose babimareho ngo bagire Ruhango ikeye Ruhango ikeye urumva nkabaza neza Ruhango ikeye mwebwe muzakoresha ibi mushaka guteramo abantu batariho inzu ngo nishyire hasi ngo bashyire hasi ese ko mwishyira hasi ndajyashye ko nsembereye hanyuma ndajya hehe noneho niba uzi neza ko mushaka kugira ngo mvemwo noneho ngende ni mume womba noneho nimara kuhabona musenye sinanga yuko musenye nyine murebe ukuntu Ruhango yacyo ibintu byateye mu karere ka Ruhango byari byo abantu benshi cyane yewe nari ndyamye ndi mu rugo ngiye kumva mudugudu arabyuka ati ni mubyuka tise habaye iki mubyuka mujye gutema ziransina zanyu ndetse n'imyumbati
ati ntago tubishaka ati muho byakabaye biri mugomba gutera indabo turavuga ati se turatera indabyo nituranzira imyaka yakadutunze tuzatungwa n'iki ati byo ngibyo ntago twegwe bitureba ati nimubyuka muteme ngiye narabwira ngiye ntago nshobora gutema cyakandengeye mugende muraba kandi cyamuraba abandi bapagasi baze babyitemera twagerageje kuvuga n'umuyobozi bw'akareka ruhango batubwira muri aya magambo mpereye ku bijyanye n'ibihingwa harimo bari bafite ibihingwa hano mu mujyi by'insina zita yansina ishobora kwera nk'igitoki cy'ibiro bitanu icumi cumi na bitanu se ubonye insina yakwera igitoki cy'ibiro mirongo inani ntibyagufasha ese ubonye igiti cy'imbuto cya voka ukahatera ese wahinze ubuhinzi bwa soya ukavomerera cyangwa n'ibindi biti by'imbuto biribwa n'izindi mboga byakuzanira amafaranga menshi kurusha ibingibi ukora ntibyaba byiza abaturage rero mu kugenda tuganira nabo twabashije kubyumva bamwe ndetse baravuga bati ntabwo ngewe ndindira kwibira ntibifite hano ndabikuraho kugira ngo ntegure ubutaka hakiri kare gushyiramo ibindi bihingwa byangirira akamaro rero turashaka yuko abaturage bacu bava mu bintu bitabafitiye umumaro cyane bakajya mu bafitiye inyungu hanyuma ku kijyanye n'inyubako hari inyubako zitabamo abantu zishaje zenda kugwa hanyuma rero tukavuga ngo ese iyi nzu nk'abana bagiye kuhakinira ikabagwira kubona n'umwe igiye kugwa byagenda gute tukaganira na ba nyirazo bakumva kuko ntibazibamo ntibazikeneye aka kanya tukababwira niba munazikeneye muzisane akavuga ati ubu ngubu kugira ngo usane ino nzu nta kimaze ahubwo nahitamo kuyikuraho BTN TV ndi Mahoro Samson mu karere ka Ruhango ndati hari igihe umuyobozi avuga ikintu ukavuga ati nta bushukanyi burimo ese waguha igitoki cy'ibiro mirongo inani uvuye kuri cumi na bitanu hari ikibazo ariko ni ukuvuga ngo amategeko ubundi avuga ati turuva no kuri ino ngingo ngo tuzagenda tuyigarukaho inshuro nyinshi ndabizi neza cyane hari ahandi hantu bizakorwa amategeko avuga ko mbere y'uko wimura abaturage mbere niba ubona ahantu abantu batuye abantu basanzwe batuye ahantu ariko barashaka kubaka niba ubona ko ibyo ushaka kuhashyira bitajyanye wenda niba usaba nivo eshanu nta mwuga abaturage bose umuturage usanzwe azigondera ntabwo yayafodinga sibyo niba ibyo bintu byose mbere y'uko ubikora ugomba gushyiraho uburyo icyo bita expropriate cyangwa se babyita expropriate mu gifaransa oya ni ukwimura abaturage ubwo bavuga ati reka nkubwire niba ratifa yaratuye hano dushaka kumwimura mbere yo kumwimura ubanza umenya ahajya ntabwo ari byo kuvuga ngo urumva ko abaturage nk'uko bivuga barabyutse baraza bati mugende muteme baragiye baraza bavuga ati genda usenye bamwe barabyanga umuyobozi aravuga ati twabyumvikanye n'abaturage ariko ino nkuru nigaragaza ko niba hari abamwumvikanye bakeya abo b'abakire urabizi bimwe mu muvugana n'abavuga rikijyana ntabwo bahagarare nabo bose bari hasi kuko nk'uyu wasenyura mu busore wabonye usenya bavuga ati twe batubwiye ngo tugende dusenye turasenya mbwa se hagiye kujya iki bavuga ati tugiye kuhatera indabo avuga ati muvanyemo imyaka yakadutunze mushyizemo indabo nta kindi kintu cyane niba ngo ibintu byose bijye binategurwa hakiri kare banabwira abaturage bashyireho igihe babanze banasura aho hantu barebe se ibintu birimo wenda bishobora no kuba byasarurwa ryari ese abaturage bo ingurane yabo iraboneka ntabyo bindi byo urabizi ko ubungubu barasenya ariko wajya kuvuzana iby'ingurane bakaba banakitwaza covid cumi n'icyenda ariko bajya gukora ibyo bintu byose ntibigeze banabyitwaza ngira ngo hari uvuze ngo ibintu byo gusenyera batateguje umuntu ndetse nta n'ingurane bamuhaye rwose ntabwo ari byo abaturage barenganurwe ngira ngo umunyate w'ahantu basenye ni mu karere ka Ruhango ni mu ntara y'amajyepfo ngira ngo ndabona ari ubutumwa nari mfite oya ati gukuraho inzu zerekana ko abantu bakennye ntabwo biba bivanyeho ubwo bukene wagira ngo iyo nta kintu gisenywa mu Rwanda hari abo bibuza gusinzira niba Ruhango yifuza ko umujyi usa neza icya mbere yagombye gukora ni ugutunganya ibikorwa remezo bireba leta gushyiraho imihanda aho ikenewe hose gushyiraho kaburimbo gushyiraho amatara kugeza amazi ku baturage bose kubaka amashuri meza ubucucike bukabije mu mashuri bukaba bwavaho kubaka
kubaka imisarani rusange ndetse n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Ati rero ibi bintu byo gusenyera abaturage ntangurane hirya no hino mu gihugu ati ntago bigaragara neza kuko ubundi ahari ibikorwa remezo bizima ufite amikoro agurira ufite inzu ishaje akayisimbuza inziza umujyi wifuza undi nawe akajya ahabasha kuba yakwigondera umukene nawe akajyaho abashaje kwigondera ariko yungukiye muri hahandi yarafite. Niba umuntu afite isambu akaba yegurisha umuntu ufite isambu mu nkengero akaba yegurisha kuri amafaranga kuki utuye mu mujyi we utuye ahantu leta ishaka gukora ibyo bikorwa byose ugomba kubigenderamo kuki idashobora kumubera iki amafaranga ashobora kuyabyaza ibintu byinshi cyane bishobora no kuzamugezaho nawe agaruka aho ngaho mu mujyi akuba uzi ko ku muhanda iyo bari kubaka umuhanda ngiye mfite ingero bashaka kunyura ahantu iwawe bitiyena iyi network no munsi ntago yabigiye iburyo urumva ushobora kunyura ku muhanda iwawe bakagusigira miliyoni 40 utuye ku muhanda gusa bivuga ngo ayo mafaranga ushobora kuyabyaza umusaruro. Umuturage afite agapariseri kamwe bajya gushyiramo umunara bikamukiza uyu ati bonjour njyewe icyo mbona ni uko inzego za leta iyo zisenyeye umuturage akangara ku gasozi baba bamuhinduye impunzi kandi bivugwa ko umuntu afite droit ku gihugu cye bajye bayerura bavuge ko bakeneye u Rwanda rw'abayobozi n'abakire ubwo ukennye yitwa impunzi perezida niwe ukemura ibibazo by'abanyarwanda naho abandi bo nabo kubiteza ndi Kanombe murakoza ati perezida niwe ukemura ibibazo by'abanyarwanda abandi ahanini ubona icyo bari gukora ari uguteza ibyo bibazo biten allo yes ngira ngo ratifa nubwo butumwa twari dufite ubutumwa nubwo ngubwo gusa ibi ngibi ntago turangije ikibazo neza twebwe icyo tuvuze hano niba ubuyobozi bugiye gusenya hano banze bujye inama n'abo baturage baho banze bujye inama n'abaturage ba BTN TV hello BTN hello oui namaste neza bo je nashaka gutangiza itekereza kuri iki kibazo cy'abayobozi basenyera abantu mu Ruhango yego je ndashaka mwibutse abaturage barebe icyanditse mu itegeko nshinga mu nimero ya 200 yego karavuga ngo itegeko nshinga ni ryo tegeko ry'igihugu risumba ayandi mategeko yose icyemezo cyose binyuranyije naryo nta gaciro na gato bigira yego none usanga nk'iyo ngingo ya 200 abo bayobozi baba babikora nk'ahantu byanditse kandi buri kintu cyose kigengwa n'amategeko yego wajya kureba mu ngingo ya 10 y'igitabo cy'amategeko y'igihugu havuga ko ubuyobozi ni mbese leta n'ubuyobozi bushinzwe kureberera abaturage no kubarinda no kurinda ibyabo yego ariko iyo urebye ibintu biba usanga mu by'ukuri ano mategeko ari muri kino gitabo cy'itegeko nshinga ntabwo bayakurikiza kuko usanga ubuyobozi bumeze nk'aho ibyo butekereza uwo munsi ari byo bukora kandi hari amategeko agenga hari imirongo igenga abaturage bagendaho na leta yego wajya ku ngingo ya 18 izo zose ni ziri mu gitabo cy'itegeko nshinga muzabiverifiye murebe mu by'ukuri umuntu ukurikiza amategeko ari mu gitabo cy'itegeko nshinga ni perezida wa repubulika wenyine izindi nzego nta muntu n'umwe uzi ko n'ayo mategeko ahaba aho usanga umuntu arafatwa agafungwa ingingo ya 18 hano ndabivuga yego kandi nta cyaha kiramuhama nta kosa afite ugasanga amapingu ya polisi yabaye nk'ibiziriko bizirika ihene kandi umuturage agomba kurindirwa umutekano yego wajya kureba umuturage ukuntu abaho yirukanka amanuka azamuka wa mutekano ntawe afite kandi inzego zibireberera zirahari ukibaza tese mu by'ukuri niba igihugu ari abaturage kandi bafite amategeko meza asobanutse mu itegeko nshinga yego barashaka ko barengerwa n'iki kandi kibarengera cyaragiyeho mbere y'uko ibikorwa byose byemezwa kuba noneho ugasanga amategeko bakoresha niba ari code penale abashakira iby'imigati n'imbone yego kandi itegeko nshinga risigasira umuturage rigashingira ku bintu byose bikomeza n'inzego zose mu gihugu ni ukuri muzafate icyo gitabo ayo mbabwiye muzisomera abaturage bazimenye
bamenye amategeko arimo itegeko nshinga nk'uko bamenya Bibiliya. Yes. Kuko ibyo ngibyo riragaruka rikaba ryahana na leta b'abantu ba leta bakoze ibyo bintu nabo bakabiryozwa bakanabyishyura. Ubona ko bikorwa kuko batazi amategeko ababikora. Ababikora bashobora kuba batayazi cyangwa babyirengagiza ko gihe nyanganira n'abantu benshi amategeko n'itegeko nshinga ntabwo bayazi. Ntayo bazi. Ntayo bazi rwose kuko nawe uyazi no gukandagira isi wajya ugenda ushinga amanota ababazi. Ni amategeko asobanutse neza cyangwa ukajya ku ngingo ya 29. Yego. Ingingo ya 29 ivuga ko umutungo w'umuntu ari ntavogerwa ndetse n'uwa leta utagomba kuvogerwa. Yego. Ikiyo yose yakusanyijwe noneho leta ikagira ubushake bwo kugira icyo itanga. Yes. Ariko nta muntu wemerewe kubivogera. Yes. None se nk'uri wavogeye inzu y'umuntu yubatse atabanje kumutegurira site yahamwimurira ngo akore uwo mujyi we abayumva mujyane. Yego. Yego. Icyo kintu nicyo. Iyo ubona umuntu agenda akarara ku gasozi ari umubyeyi yasenyewe n'umwana w'imyaka 20 ngo arangije amategeko yiyereka. Ayo mategeko nta nubwo numva njyewe yakaba yagikora bakabaye bakoresha mu itegeko nshinga kuko niryo ritugenga kandi rivuga ko ariyo mategeko aruta andi mategeko yose mu gihugu bitanditse muri icyo gitabo bitagomba gukurikizwa. Iyo ni ya ngingo ya 200 nakubwiye rwose mudufashe. Hari abantu benshi tubireba dukurikirana agahinda kakatwica noneho uwabikorewe abamerewe ate? Abameze ate? Icyo ni cyo tugomba gutekerezaho. Mu nzego nyinshi perezida wose yo kabyara niwe inkingi igifasha abanyarwanda n'abandi bo ibazo. Niba umuntu asoresha umuntu uvuye gusarura ibintu mu murima ajyanye mu isoko ngo abone amafaranga ukamutega ataragerayo, ya mafaranga uba wumva yakurahe kandi yari agiye kuyashaka mu byo avanye mu murima. Waba utayabonye ibyabo bigafatwa bikajyanwa ku kagari cyangwa ku biro bya DASSO. Yego. Uzagenda urebe ku tugari imirenge huzuye amagare y'ibintu byabaga bifatiwaho n'ibigiye gucuruzwa n'abaturage. Yego. Rwose mukomeze mufashe abaturage nabo ubundi ibingibi nta hantu tugana nta n'icyo byadufasha nta n'ubwo u Rwanda rwagera ku iterambere rwifuza. Niyo mpamvu hari amaporoji hakaba ingengo z'imari ariko usanga abantu barushaho gukena buri munsi. Byose byatangajwe umwaka icumi karangira nta cyakozwe kandi ingengo z'imari zarabazwe zarasohotse zaragiye. Urakoze cyane. Aho tubwiye ko witwa nde? Mwatubwiye ko mwitwa bande? Njyewe nitwa Uwimana Happy. Urakoze cyane Happy. Yego urakoze nawe. Ngira ngo urakoze cyane Happy. Anifashishije n'amategeko asobanura ibintu neza cyane. Ntabwo byemewe gufata umuturage ukabyuka mu gitondo ngo ugomba. Ikibazo n'ibisubizo batanga. Umuturage akubwira ati ngo ngiye ibyo ntibindeba icyo mpfa ni ukusenya. Icyo ntabwo ari igisubizo ugomba guha umuturage. Niyo waba uri mu kuri, icyo ntabwo ari igisubizo ugomba guha umuturage. Ngira ngo Latifa amasaha ntanageze. Mu kanya turakira Jeanne Paul Dushime. Ngira ngo ino ngingo twayisoreza ko twizeza abantu uko tuzagenda. Agenda tuyigarukaho uko tugenda. Oya tuzabigarukaho kuko n'ubundi abari ingingo nini cyane. Yes. Umuturage nawe kandi abakwiye kubona ubwo butabera. Hari umuvandimwe wavuze ati mu Ruhango icyo bazi ni ugusenya bikorwa remezo wapi. Urugero umujyi, umujyi wuzuye umuhanda w'amabuye. Ni ngombwa umujyi harimo umuhanda w'amabuye. Ibyo ndi yavuze ati ikigenzi ni ibikorwa remezo none na wa muturage akazagira icyo yunguka muri ibyo bikorwa remezo. Avuga ati hari abubatse umuhanda hari iwanjye bampaye makeya ahangaha hano nayo nakuye hariya. Yes. Ngira ngo turagaruka bafatanye turi kumwe na Ufako Gamet. Yes, yes, yes. Ndetse kandi nyuma yaho gatoya turita twakira Jeanne Paul Dushime tuganira ku bijyanye n'ibibazo biri muri Rayon Sports. Rayon Sports reka rero ducumikira ahangaha.